Sha. Meze neza nabi. Ibintu ni amahoro se? Ni amahoro cyane. Nose wigize iki wakinwe kudakiza mu mihanda ngo tujye? Mwana, mu rugo bari bamaze iminsi bangoteshejeho. Uba waratwanze, ntabwo ukiza gucoma. Nta kantu ufite se ngo ume nitemo, man? Mwana, se ko nakamaze, man, nanjye nta kintu. Nareba neza, man, ume nigirire, man. Beshye. Mbese ntabwo ugicoma, mwa? Se ubundi ndakora? Ndacoma ariko nakora akantu. Nyine mubwire umupangu ucamo kandi uri motive. Ufite amafaranga? Ah. Rero tugiye gupanga, urumva? Deal, urumva, uraba wigize ikiragi utavuga nyine. Ntabishobora. Urumva? Ntabishobora. Ngo ntabyo ushobora kubera iki? Dushaka gucoma, nshaka ifege, man. Ubu nakubiswe, nta kintu ndo wakintu. Nshaka rero tugende tubikore uko wigira ikiragi, turye abana amafaranga. Urabishobora? Nta kintu ntashobora kirimo amafaranga. Yego. Ubu rero tugiye kuyabarya, urumva? Ifege rya mbere nijyanye nawe, urahita umwirinde, urumva? Tugiye guhita ducacanga wa kintu urimo. Cyagiye ducomoka, turye abantu amafaranga warumva. Imbere cyane. Urabona uko tugiye. Umunsi meze bite se? Sawa. Meze neza? Eh, tamanze. Ntabwo yavuga, ni ikiragi. Ni Niko yavutse se cyangwa ni indwara? Niko yavutse nyine, ni ikiragi, afite ubumuga bwo kutavuga. None nyine se nari mubwiye niba hari ukuntu wifashije rwose. Ubu ngubu ni ikiragi, inzara yenda kumwica, wagira ukuntu nyine. Aho bagira se? Iwabo ni abahari. Bagiye. Baramutaye kubera kutavuga nyine. Niba hari ukuntu wishoboye nyine, utuduha twose turemera, nta kibazo, ntabwo turahakana. Mufite nimero se njye ko ari kuri phone ko nta Iyo nimero irahari, ntari. Nta n'igiceri mfite mu mufuka. Nimero irahari. Shyiramo nimero ntacyo. Ariko muhite mujya kureba ko kuri ese nta kuntu mwaza kuba iwanjye. Iwawe? Sha, byakunda nyine nabwo ubishatse, ariko utabishatse ntari. Ariko nyine umva wabona wakoze kabisa. Ntari. Ashaka no kurya, yashonje, nta kundi nyine. Nshyizeho 20,000. Ubwo muragenda murye. Nyine n'ayejo arahari nimubishaka, dore iwanjye ni hariya hepfo. Hariya hepfo. Uhita ukata gutya iruhande rwo kwa Murekezi. Nari Mwakomanga reka ntari. Tugende, urakoze kabisa. Urakoze tu. Ariko mwana, tujye tuvuga ibintu dusubira ibindi, kiriya kigabo ni ikiba. Gashawe, mbona ukuntu atubwiye mwa tuzajye kuba iwabo. Nagiye nkarya se nabi iwabo. Akareka mubwire ko tuzatubigenza. Reka tujye tugenda n'iwabo, tujye wigize ikiragi, twitahire ducomoke, urumva? Nguriya ifege arabonetse, tugiye kujya kugurisha hewana, tujye nyine muri fure, subizi se n'abandi. Tugende. Ahubwo akamubwira tubanze turye abandi nka babiri, tujye tugenda muri fure, sibyo? Nare. Tujye tugende sha, ducomoke, warungu tugiye kurya n'abandi benshi. Bimeze bite se? Sha nyine umwana ni ikiragi, uko umubona gutya ntabwo avuga. Ntabwo asa nk'ibiragi, ariko nawe. Ntabwo asa nka byakoye, ni ikiragi. Turi ikiragi sha. Ni ikiragi. Ntabwo ari kumva ibyo umubwira. Iyi ni Ni super glue, iyi ni super glue. Nari mujyanye kwa Ni super glue. muganga. Aho uyu araroringa. Oya, rwose. Iyi ni super glue. Hafi ni ikiragi, ntabwo ajya. Nicyanywa niba utatubeshye. Cyane, nta kintu ajya anywa pe. Uramushyigikiye? Ndamushyigikiye. None Ndamuzi neza na nyine. Wabyifuzaga Nari mujyanye gute? kwa muganga. Asa urugendo rwiza rubajyana kwa muganga. Se bose ugenze ugiye utyo se? Ugiye utyo gusa koko? Jya ngendesha inkokora noneho. Oya rwose, gira impuhwe rwose, umwana ni ikiragi, ntabwo azi kuvuga. Biri mu wese bigende gute, Kandi musore buri wanjye? amafaranga make cyane. Ushaka ibiceri? Oya, niyo byaba inote nta kibazo. Njye se ndamuvuza, ndi pamu harya? Ni pamu ivuza babana? Oya, nawe wowe icyo ushaka ni ibiceri. Nareba nabyo umuntu arabifata hafi umujyane kwa Tuvuze muganga. ikiragi. Ikiragi kirwaye icyo? Ni ikiragi nyine, ntabwo avuga. Ngiye kumuvura uburagi. Ngiye kumuvura uburagi. Wowe ugiye kuduha uduceri tubura aho kuyo dufite ngo tumujyane bamuvure. Wowe uri sose uri se? Oya nyine, iwabo baramutaye, ntabwo babahagira. Yo disi. Reka ndebe. Kabisa. Umunsi uzi kwa Kandi uraba kabiri. ukoze pe. Gira nimero ya telefone. Ndayifite. Ahashyira ngo sha musore wanjye. Rwose uraba ukoze kabisa, ntabwo avuga, ni ikiragi pe. Mushyireho nkangahe se? Ayo ushaka. Senkani? Ntareba. Bamushyireho senkani. 1000. Njaga. Njagi. Uraba Njagi ukoze sha, narisomye kabisa. nabi cyane. Ntarivugo turi kumwe sha basore bawe. Ntareba, urakoze. Buze ikiragi Imana gikire. iguhe umugisha, ejo azaca agusuhuza abonye ko biri gucamo wakintu. Have n'undi turayamugira hafi. Ukuntu bigiye kugenda, tugiye kuyarya amafaranga ahubwo uyu munsi sha ni ukugura indaya ndagasa. Buriya twayamuriye byabaye buriya yagiye. Ni ukugura akaduka kazo ndakasa. Yaragoye buriya kuyamurya byari bigoye, nari nabibonye yaranagiye mwana. Nenzi karanayatwima. Ahubwo tugende. Tugende twiyane tuyabajye. Ibisi bya birara byigize abatubuzi mwana. Bro, urabizi ibi ni byenda bavuga ngo bajeyi bro. Ubonye ukuntu kiyisuka hagati y'abayobozi mwana, nta kibonye nicyo. We garuka hano. Niko sha, iwanyu ni he? Mu rugo ntahongera. Wiwe ndahafite, ndahafite. Ibi ni bimwe birara bipfumura amazu y'abaturage. Ukibona raja, iki cyana ntabwo uri kukibona mwana. Dore nta bindi. Iki ngiki N'ingofero bibi. Ubundi ugira iwanyu wa muginga we, zana nomero z'iwanyu turajyamagarira Zana nomero. MTN sha. Aya Ubundi iki makuru ngiki arakenewe. turacyorohereza kugira ngo kigere igitagata vuba vuba Ko cyangwa se no iwawe. muri ino generasiyo zedi Byibuze kijye no kwiga kiza. Ni abajura Zana nomero bakiri z'iwanyu bagufi sha. wacana. Zana nomero z'iwanyu bamushaka kurakaza abayobozi nk'ubu ngubu bamfunze kubera ko nakwishe. Tiagasa, they tiagase, he fainted, he passed out, he passed out. Nomero z'iwanyu ni izi sha. Zibaye atarizo twe tugira amavi y'umusubizo. Urumva yewe, mbaye ngiye ku isate, ariko mbere yuko ngenda nagira ngo noze Kanani yagiye kuza kudukorera robine, yari amazi yapfuye, umumere 5000 kuri telefone cyangwa uyafate arara hejuru ya tiruwari. Kubona nimero zidasanzwe. Ndebe. Itabe ibyo ni amaraso. Halo? Ndakumva cyane, ni jyewe wewe mwana Njagi wagize ngo uwo Njagi ndamuzi se nyabu? Kandi atubwiye ko ari umwana wawe witwa Njagi. Ubwo ngubwo mwibeshye nimero, ngiye nabyaye umwana umwe ari hano mu rugo. Njagi ngo baramufashe, nawe nakubwiye madamu uriya mwana urabanza bamukanura umukwiye aziza narakubwiye. Oya, umubwira ngo warambwiye. Gabanya impuhwe z'ababyeyi, sibyo? Ubwo ngo warambwiye nkora iki? Eh? Wagira ngo nkore iki? Sinavuga ngo wicaze ingegera yawe wiganirize se. Ariko Niba kumuhana ariko reka manze bikunaniye mubaze. Iyi ngegera nayo igenda. Ibyo ni ibikureba. Njyewe ibyo nari nshoboye narabikoze. Niba kumuhana bikunaniye, reka leta imuguhanire. Ubwo tuzategereza iyi nyibaza. None se nkore iki? Eh? Ubu nkore iki? Pfukama imbere y'Imana usenge iguhe igisubizo. Ayi. Mwirirwe kandi genda agiye. The blood of Jesus. No be juju be that. Blood of Jesus. Guhera ubu ngubu ibiryo byawe ni impungure inshuro imwe ku munsi n'agakoma ka mu gitondo, kuryama ni kuri sima. Sinzi nimba ubuzima bwawe buhagaze neza. Abo usezera basezere kare, banza akabanza ndebe ko uri butworohereze mu kwiyogoshesha. We ntabwo ugoranye, imbere tugenda. Umugabo ati wabyaye ikigoryi, ku kagari ati baramufasha, ariko reka ngende njye kumureba n'ubundi.